So guys, ibi byiza cyane kuri mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwerekana yuko tubana bya buri munsi. So papa narababwiye ngo iyi mihanda papa nakataravuzwa ngomba kuzakavuga. Ntabwo mwakimvisha ukuntu nari ndimo nikatisa muri ino mihanda nkavumbura inkuru imaze hafi ibinyejana itaravugwa n'ibyamamare byanyu mukunda ari we Meddy na The Ben. Murabizi neza kuva na kera Meddy na The Ben wagira ngo ni nk'izina rimwe, kuko ubusanga umuntu avuga Meddy katishyiraho The Ben no kuva na kera nyine bameze nk'impangano bajama n'ibifuti bagendaga bakora rero babikoraga bari kumwe cyangwa se ibintu byiza bakoraga babaga bari kumwe. So muribuka kera hari ukuntu hajyaga habaho ibintu by'ibitaramo za Musanze, ugasanga batumiye nka ba Mico The Best, ugasanga batumiye nka ba Jazz Family ndetse n'abandi bantu nyine bari bagezwe icyo gihe, nka Miss Chanel, ba Jack D n'abandi barafiti n'abandi, sibyo? And then ibyo bitaramo byajyaga biba niho baje gutumira The Ben n'umuntu witwa Meddy. Wamaze gukanda subscribe ku mwami w'umwana official, nanjye umwami muto mite mbatamo cyangwa. So guys, reka twikomereza rero tunavuga ku bwambuzi bwavugwaga buri kuvugwa kuri Meddy ndetse na The Ben bwakorewe mu mizi y'ibirunga iryo. So abane kababwiza ukuri, wallahi naga bastari ikintu ukora cya ikintu ku mustari agikoze uko byagenda uko ariko kose kiba kizamugaruka. Tuzagenda kuvuga ingoma ngo ubwo nahimutse buriya byarangiye umusa anytime byagaruka. Ibaze ko ibi boro tosi nkuru ngiye kubagezaho aka gastori ibi ngibi babikoze mbere ko bajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kera, ariko ubu ngubu 2024 ibaze imyaka iciyeho birongeye biragarutse ukuntu Meddy na The Ben bambuye. So noneho reka mbitene nababwira, ibaze ko hari nk'inkuru usanga urumva ziba zimaze hari hafi nk'ibinyacumi pe, usanga izo nkuru zitavuga, usanga zimaze nk'imyaka hafi nk'icumi cyangwa se imyaka igera nko kuri itandatu iminyacumi byinshi, ugasanga nk'izo nkuru ziba zitarigeze zivugaho na rimwe, nyamara mu buryo uko byagenda uko ariko kose ntibazababeshye, nta nkuru yabuze kibara, igihe kiragera ugasanga ya nkuru ibitarigeze bimenyekana n'abantu abantu batarigeze babyumva nyine bikarangira babyumvishije. Iki kintu cyo kintu nababwira cyo rero muri gahunda y'Inyarwanda ari nayo dukesheye amakuru Inyarwanda muri gahunda zayo ubuhanzi n'imyidagaduro mu turere. Ben Bayisenga amaze hafi iminyacumi bigera kuri bibiri mu myidagaduro, akaba n'umunyamakuru wa Alas Musanze. Yagarutse rero ku buryo umujyi wa Musanze wahoze ari izingiro ry'umuziki mu Rwanda. Murabizi Musanze ni ahantu hambere habiraga ibintu by'ibitaramo buri munsi muri weekend, ugasanga nyine na n'ubu ngubu bari gusanga Musanze hayoboye nyine tu mu myidagaduro. So urumva rero navuge ko usubira nk'inyuma mu myaka akarere kari kagi navuga akarere ka kakiraga nyine ibikorwa bikomeye cyane mu myidagaduro, yavuze yuko abahanzi bagiye bataramira muri ako gace muri bitaramo babaga batumiwemo cyangwa se bitaramo kwa kuntu babaga batumiye abahanzi nyine tu usanga bagiye batumira abahanzi. Niho wasangaga rero muri abo ngabo harimo nka Jazz Family mu bahanzi navuga bajya bahategurira nk'ibitaramo bategure nk'ibitaramo, wasangaga kenshi nka Jazz Family yarazaga ku mwanya wa mbere, and then ukasanga nka Urban Boyz, ukasanga nka ba Mico The Best, ba Kitoko man abanyamahanga, ugasanga batumiye nka Roberto muramuzi, nka Harmonize, Radiant Weasel, urumva n'ikera wa muniga gihari ngo ni radio ni radio, sibyo? Ndetse n'abandi nyine bagiye bahanyura tu mu buryo bugiye butandukanye. So ibyo ngibyo si cyo kibazo, kubera ko muri iyi nkuru yagarutse kandi yagarutse ku nkuru ya The Ben na Meddy, ariko mbere yuko yigaruka yagarutse ku bahakuriye, ugasanga ibyamamare byagiye bikurira i Musanze kandi byamenyekanye aha ngaha mu Rwanda
so was twita twasanga nko ku mwanya wa mbere harimo nka Rafiki wahize so ugasanga nka Miss Chanel wahize yiza hano bita munyenyeri Tonzi w'inyabihu ukasanga nka Jackie B ndetse no twakite a dance softman simumuzi abo ngo bari mu bantu nyine bakuriye bavuki so bene bayisenga rero sibyo ngibyo gusa yavuze kuko yavuze ku yagezeho yitsa ku nkuru yihariye mu bitaramo byateguriwe i Musanze navuga aranavuga ati buriya ibitaramo igitaramo cya nyuma cyagombaga kubera i Musanze cyari igitaramo cyari cyatumimo Meddy na The Ben. I know hano have inkomoko y'ubwambuzi bwose buri kuvuga muri no story ndimo ndabagezaho. Nuko ngo Meddy na The Ben bagombaga gukorera bagombaga kugirira cyangwa se gukorera igitaramo mu Rwanda mbere yo kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni igitaramo cyagombaga kubera mu karere ka Musanze bari bahatumiwe nyine. Yavuze yuko rero mu ukuntu byaje kugenda kugira ngo Meddy na The Ben babambuzi nuko icyo gitaramo kitabashije kuba bitewe nuko abo ngabo bahise bigendera bakagenda icyo gitaramo kitabaye. Urumva? So icyo gitaramo rero cya Meddy na The Ben cyagombaga kubera aho ngaho bo bahise bigera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko kugenda naga ari ikibazo. Ikibazo ni ukuntu icyo gitaramo bakishe ariko banishyuwe. Usanga bishyuwe ariko amafaranga babahaye ntago baje kwataramira nyine tu. So yavuze yuko rero ubundi umuntu we wabatumiye bamwita Uwineza Patrick. Nyiri top 5 sayini we wari wabatumiye rero hari ni n'ikirego yigeze gutanga cy'amafaranga yari yabahaye batabashije kumusubiza nyine tu icyo gihe cyabaye ngombwa ko bakomeza bagenda batamwishyuye. Nyuma y'iki kiganiro Ben bayisengerera amakuru nyarwanda yamenye nuko iki kibazo cyabaye navuge ko ari ikibazo cyabaye cyararangijwe haba ku mpande zombi zivugwa muri iyi nkuru ariko kugeza n'ubu ngubu turacyagerageza kuvugisha impande zombi yaba Meddy yaba The Ben ya ni ukugerageza nyine tukareba uburyo ki twabavugisha and then tukaza kumenya amakuru yose yuzuye y'uburyo byaba byaragenze hagati ya Ben ndetse na Meddy n'ibitaramo byaberaga i Musanze ariko i Musanze hagiye haberayo amashowmani. I Musanze wasangaga nka Bali Boys mani yageragayo bakaririmba bari mu bicu ba Riderman ari nabyo Jay Polly yavuze uti muzabaza b'i Musanze barabizi manara ibindi Musanze ari hano muri muhano hagendaga bira amasho yahatatse. So guys reka mbashimire mbabwire ngo tukomeze mu rugero rw'ibiganiro umwami w'umwana.